yose twagiye tubana n'abatandukanye muri bo. Hanyuma hari n'abibaza ngo ese uyu munsi naje kumushyitsi wanyu mu ruhe rwego, ndagira ngo nabyo mbibasobanurire kugira ngo mwumve n'ijambo njya kuvuga aho ryavuye. Naje kwifatanya namwe mu bice bitatu. Icya mbere naje mpagarariye ubuyobozi bwa Twirwaneho burangajwe imbere na Dr. Professor Kanyiki Freddy, wungirijwe na General Charles Sematama, General wacu uyoboye urugamba kuri uyu munsi. Igice cya kabiri naje nk'umunyamurenge. Iwacu ntabwo twibuka i Kigali kubera impamvu zitandukanye, ariko nakeneye ko tubana namwe kugira ngo nanze mbe muri uyu muhango twibuke hamwe twese. Ndumva arizo mpamvu ebyiri nyamukuru, ndetse n'ijambo njya kuvuga ni ijambo riri muri ibyo bice byombi. Ndibaza ko rero munyemerera babwira ubutumwa bukubiye mu nyandiko. Ubundi nkunda kuvuga ndasoma, ariko iyo byabaye formelle cyane biba ngombwa ko umuntu asoma kugira ngo amagambo